harakwi yumva buriya buriya uriya kugira n'aba wari jute baramuze ni dore imbogo barate vava none rero akora budatera umwaka umana nanye ntazapfa umura nacyo waba nacyo waba atawe rero mwijuru mbabarira nkore urupfu k'uyu musore waramuririye ariko buri uziko uyu mujama yaririye varate umwana ajya nyamasheke yaririye dore urumva yararize ubu burebure bwe burunama buca yego yararyoshye kurenza kuno rita nibyo mvuga ngo tuma umuntu agonga ipoto yego yararize iyo buriya wenda dore imbogo bamushyinguye ruzungu ugistari pepe yego bashyizeho beto ari nk'itaka bashyizeho bashyiraho abatishoboye yego iriya taka ariya marara ryari kuyatsindagira yari menshi cyane umva uramba kabeza cyane ako ndakaguha atari kuri kamera we kuki akaguhere kuri kamera niko bimeze bose babireba mutungire mikoro yego dore buriya niko wajya gukiba dore imbogo wamukoraga gutya ngo reka ngo mu izina rya Yesu ndi isugi kaba kucyura isugi uriho mu mujyi ngo wapi ngo ni uw'inyamasheke urumva byose yego ntabwo yigeze yemera ko ari umunyakigali wagiraga gutya nyine gutya mu izina rya Yesu toka satani kandi ubundi bere ni iry'umwana na se ni iry'umwana na se urumva igihe umwana ataraza papa aba ari iryo yego noneho nabonaga bamukoraho mwese ngo shava vanga iyo nyine dore imbogo twari yamaze kuryanga wagira ngo yari azi ko azapfa atangira kwikura mu mazina n'amabara ye mu izina rya Yesu basimubashye nkankora kunkora ku ibere ndamwese kuki wanga kuba gukora ku ibere uri isugi uri umwana imyaka 18 n'uwayirengeje nguye uya undi isugi nkabwo uri kuki uri isugi kandi uri mu mujyi ngo ntabwo ndi mu mujyi ndi wa Nyamasheke avugane ngo kumana Nyamasheke yawe rero none nawe yes ntashimwe rugira ukidutije ubuzima nizere ko mumeze neza cyane niba utameze neza cyane wihangane kandi ukomere mu isi niko bimera uyu munsi birakunda ejo bikanga umunyarwanda ati buke bucyane yandi of course nanjye mbifuriza amahoro n'urukundo ndetse mbashimira ko mudukurikira mudahwema kutwereka urukundo nimwebwe mudutere imbaraga kandi ni ukuri imana igibaye imigisha myinshi koko itagabanyije njye nditwishime kereva kuri kamera zacu za E3250 turi kumwe na mama haba pampe reka yivuge reka nivuge nitwa mama pampe masenya na pamera yego kuvuga ngo ugiye kumvuga kandi nzi kwivuga ntukavuge narakuze mfite imyaka yo kuvuga wa kintu yego maso y'inyana maso y'inyana noneho natomboye ndi kumwe n'umusore wambaye na neza mfite ibyishimo bya danje wambaye na neza baje gusuhuza abantu nyine b'inshuti zanjye abanzi n'abatanzi ndabiyeretse witeka akomeza duhana umugisha yego maso y'inyana pamera ariko ko Beatrice utakirivuga nese Beatrice muna yitwa amazina muri iki gihe baratubwiye ati irishaje irishaje ni muri hindu zirishya urumva si uburenganzira batwemereye by the way yego none urakumba ubwo ni Betty se bari kuvuga Betty ayo mazina n'ayambere yego n'ayambere kera tugihinga mu kabande ubu ngubu ayo ngayo ntabwo ukiyaho amakoperative ayo ngayo ntabwo ukiyagira ntabwo ukiyakoreye ayo bashakisha mu irangamuntu ntabwo bashakisha muri kamera by the way by the way wese urambwiye ngo wicaranye n'umusore uwo musore rero nawe n'umusore ni icyotara ubundi wa mungani doctor ubundi washumbushije wakishumbushije mama waba pampe hari ese si ubikamusimbuza ukamusimbuza nyakwigendera bitwaye iki se uzasimbuza abanyakwigendera ndashaka kuzaharika abantu tukirebana kabona ko mbarusha nyashi kabona ko mbarusha nyakwigendera wowe wanambaye neza uyu munsi reka rativuge none se yagutinye kukorora gutyo kari gukorora gutyo
Amwita Mary wa pampe. Amwita mama wa pampo. Na napfakuruwe kabisa. Barabizi. Simubizi koko wo kuri. Ah mama wa pampo. Kutamuzi bwa ko bibamuzi gute. Ako gina mukora wo umvekana komeye. Wallahi. Mama wa pampo, umusore rero urabona ko aranuzuye. Naruzuye dekas naruzuye ariko kibazo kunyumva mu cyane ngo uri kunyumva kamaza umuntu hakiri kare mama wa pampi nakubwira tazatuma nanjye ngonga ipoto nka mweto yego uko ari gira ukuntu rukuzungurutsa rukagukubita mu ipoto baye eh ariko we yazize ngo tazankara gira kandura mu ipoto ako we yazize ibisindisha umbaze Nanjye oya buri wese agira ikintu kimugaraguramo buryo urumva buri muntu wese afite ikintu kimugaraguramo cyangwa kinamugaragura nayo rukundo ushobora no kungagura rukana mu ipoto urumva yego nkamuheto uriya nawe araga n'urukundo rwamugaraguye eh n'urukundo rw'urukundo n'ibyo rangaragura je suis vraiment fou de toi yego wenda bira kira kintu cyo gusoma yari yaragisomye eh kira kibaho yaragisomye kuko abakore tugira urukundo rurenze rw'abagabo badukunda gute yabaye kubera duhora duhumura ushaka kubwira umuntu ashaka no kumpamagara ariko rewe hari ukuntu uhereza gutya kuri ukohereza ifoto zawe kuri telefone muri ni muziranye n'isura nura ibara natuye we natuye nura habona wenda aturanye n'imkitsi cyangwa ingwe ni inyamaswa burya zikaze ugahita usara wenda ni kasi kaba yambaye ugahita umwohereza ifoto noneho ukamuhamagara ngo ngo arongoshere ngo nabonye ifoto yawe ngo isa neza ngo ohereje ngo kuri WhatsApp ngo ya urumva ubwo kanya umukobwa ntaryama haruhuka hita afata ya mavuta andi bita mukesha akongeraho akarungo wakintu ubundi kavuga tumva uriya mujama ni njye nawe urukundo ruranyishe kajya abwira umukozi akavuga mpamvu ushaje ukarya kesha hari n'abagore oya uragira uti ubundi uranyiyumvamo cyangwa ntabwo unyiyumvamo gata dusubiza umva ndakwiyumvamo mama wa pampi we umva jugumira jugumira rero kuri njyewe harakwiyumva buriya uriya ubwira n'abari jute baramuzi ni dore imbogo vava none rero akura budatera umwaka umwana nanjye ntazapfa humura ntacyo waba ntacyo waba yatewe mu ijuru mbabarira nkore urupfu k'uyu musore waramuririye ariko buriya uzi ko uyu mujama yaririye varate umwana ajyanye amasheke yaririye dore urumva yararize ubu burebure bwe burunama buca yego yararyoshye kurenza kuno rita nibyo mvuga ngo tuma umuntu agonga ipoto yego yararize iyo buriya wenda dore imbogo yabamushyinguye ruzungu ugistari pepe yego bashyizeho beto ari nk'itaka bashyizeho bashyiraho abatishoboye yego iriya taka ariya marara ryari kuyatsindagira yari menshi cyane twararetse igikombe kikuzura wasikuzura ariko rero n'ubundi tugomba kandi uzibuke igihe yapfiriye mwana tuzajya ntakibagira urumva ariko buriya ntacyo wamugaye ntabwo mwishe ntabwo ibyo bintu nyine biratubabaje turabizi ariko rero uwiteka reka nawe abakeneye abo yaremye ngo baganire yego reka nkubaze abeza nibo bagenda ubundi buriya ntatera umwaka ubyo uyu muhungu ntiyabatera umwaka ahubwo we niwe utera umwaka umwana wowe umunyamakuru we n'umunyari wowe utera wamuze turamuzi none se mama wa pampe ariko si tumuzi ko nari mpagaze baramukeka mama wa pampe kari kuvuga ngo uramenye ngo ntuzanire umwaka ubwo nazapfa bari gutebya ahubwo wowe usa nkaho uri kuvuga ibintu utazi nta muntu upfa akararima reka agenda nagiye mu magonga ashidukamo natanze inkweto ngo inkweto zanyu natangiye gutanga inkweto z'abandi bakiriya dogita mubyuzuze mwana mubyuzuze pe mama wa pampe urabona nawe ni umusitari arimo neza ikibazo uracyabyara sha ko nyine yakana njye mwaryamariye ntabwo mwabyaranye ndetse n'abanye afite abana babiri wavuze ko harimo uwawe yari yaraje kubyemera
kuko tari warabyemye muri bare bana avuga ko ari mu basaba ngo babarese vuga ko no bwa mbere tuye kuva bera byago byaba sibyo kumwe muri kumwe inyamashe kana mu star ujupfa sayo saravugwa na Bravane jabo ndabanya ko twagiye kumwibuka igitaramo cyari cyaratwikaga ni sase mu star agomba kuvugwa yaba hagaze yaba yarapfuye yego nkuko bavuga yako kanda buratse burana nagira ibyago agapfa ya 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 ntago yapfa ko yagize ibyago agapfa yego nese ko bari bamuroze burani ni bari bamuhaye nyina ni yaragi haragi da ufana umenye ni ngo gukira biratungurana by the way biratungurana by the urumva ubwo rero muri barabana babiri wakagombye kuvuga kumwe ari kuvuga ngo nta ngo ntagukibyara bose nabanjaho ayo kare kose se wakoswa ari kuvuga ngo ntagukibyara nawe nyumvise se uri kuvuga ngo sinyibyara yego urabona uri kunde bukabana oya navuga uburyo ubundi sa bya umuntu abyara gute cyangwa ariko banuza ko babyaye bahana ko babyaye abyara mu kiye gihagarara eh wo muri bibiri avuga ko utabyara gute tangiye ko hana ariko yarafite imyaka igize none tsubanjanye kwa muganga urapimisha basanga narubyara ufite oya basanga narubyara ufite itangaza cy'Imana kigeze ni Sara narije kuvuga ntabwo ndiye mburu urubyaro ngewe ariko docteur umva iki ubwo kubyara na dogitahu umwara bitabucura yego ase mu myaka 50 zabyara ase myaka yanye nayo kubwi urayise ntabwo navukanye naso sinavukanye na mukuru wawe sinavukanye na kose imyaka yange urayise kwari buzigiye bakubwira igihe bavuki cyenda gakerera cyenda gakye cyenda gakye mbaza nivuganye n'iki gisore mbaga reka mvuge ibyo dogita ari kuvuga ntabwo ari njye uri bwivuga ubundi koko uracyabyara ndese subone mwambarire ibindi nimumbaza ibyo kubyara kubyara ninge mbyizi docteur nicyo kintu cyambere ari kukubaza kubyara ninge mbyizi urumva docteur yavuze ngara kwiyumvamo nawe uravuga umva akabyara yego ari wari ubimubajije ni mugoroba turi buze kubikora wowe ubimubajije umva se nago kuko umuntu abikoze umva wakino kuko umuntu abikoze siko ahita abyara ahubwo urategereza uwiteka akazakutamo akazagutamusha uwiteka karema wakino ariko bimeze tegeze uwiteka karema ugahita agutama umupeti hari ikintu nibutse rata mama papa wowe ushobora kubona byara ahubwo iyo niwe ushobora kuba atabyara wowe wifite abana ibimenyetso birahari wamaranye igihe kiri na vava nta mwana wabyaye uri kumva nta nubwo mu gihe maze nkuzi nta n'umuntu wari wakubeshyera urikumva kubeshyerana n'abandi bakakujyana ko wabateye yego ngenza kujyana nagutunga mikoro atubwire ngaho yego ngenza kujyana ko wayineye cyanza guhereza itamuri uzajyane yo uyu musore ahubwo ashobora kuba atabyara mbwira uburyo ugiye gushaka umuntu utabyara ninde wabikubeshye se shaka Ninde wabikubeshye mucunga yitabe shyiraho mikoro yitabe wowe shyiraho mikoro yitabe naribe ishyireho shyiraho se shyiraho ninohere shyiraho parirere nisabashu ntabwo ari nohere muntungire ase yimuntungire muntungire ere kanza tuvugane cyangwa niba ushaka umbwire ndumva cyushye yatari man nabe bonase kanza tugire mu kanya dutigitara umwana hano arimo amusabye ngo dukorane akantu gatoya bambaye barambeshye ngo ninjye ngo nzoga cyari none dore na muheto za mutungwe ngo yagonze poto ngo yagonga imikindo y'abandi none ngo afite volute 40 enye volute enye zose kasha bakeye burya nta n'inzoga ngo ndakaswe wese hari ikintu ugeze nko ko ari uko wasengeye ndi kubyemera pe nta n'ikintu mfite aho ndi nusa ko uzabibona ko nica busa n'abandi bari kubibona cyabyo niwite kubiri mu izina ry'imana sawara kanga turangira tuvugane kandi ndebe n'umugabo wa mugabo wa valentina dore imbogo imana nsaba urukundo nyine kandi ndebe uburyo n'umushakamo we ari kunshakamo urukundo rwo ndi gupanga kumuha wa kintu
amaze kubyemera abakozi b'Imana. Muna pastor mamaka. Reka jede. Pastor wanyu. Pastor uri kunsengera. Mu bihe bibazo. Oya mu bihe bibazo. Dr. Jun muntu ngira mikora mbwira reke kumbe. Arabonye Tonis. Urumva? Yego. Arashaka ko ngarukira ariko nibona Imana ndayigarukira ariko warambira tire mu mapapi reke kitwa mayoga. Uze none dore buse nabastari kumba nabanwa ariko ngiye nzayira. Ariko se ugendera. Kandi mushajwa kwigura mfite. Ntayireka se. Ntabwo gifite akabarise. Akabarise bene ko baragahururanye. Ari umupangayi. Umupangayi wa kintu. Uyu musore ariko agira amafaranga. Afite amafara rwose. Reka reka utaza neza abanyarwanda. Afite amafara ndabizi. Afite amafara. Mwifunze gutya. Mu Rwanda nta mukene wemerewe kuhaba. Abantu babakire muvuga ko muhari. Tura ngeze nawe wigeze wumva vuga ko nayo yego da ugeze wumva vuga kakenye se ubundi ufite baba babemere kuzajya kuguza muri cooperative babemere VIP ngo muzajye guhimbwa mwabakene uguzajya uguzajya gukubura muri VIP n'ari VIP aze aho kugira ashaka ubuzima aho kugira kubura amafara yego kubura amafara none iri inama wakina ko gikundwa n'abagore benshi gahumva buretse ze wumve kakunda yewe yamavuri kuvuga ugomba kundemeranya mama papa ugomba kundemera abandi bagore mbahagarike bahagarike undemere oya aritonde bivuge bivuge kandi uranitonde kuri uyu musore afite abagore benshi umvase yego mwabakobwa mwe mwabadamu mwe yabapfunduye amabere yafite nyashi nanyi nyashi nawe yindusha nakatinze kuri uyu musore yego kata abantu bamushakaga reka nawe mugerageze ndebe mafara ashaka nzamuta nzaguha bayida wese ugira ikibazo wo kugira ngo ujye gukubura umuhanda ni ukuntu ureke ubundi rwabasha kunama icyiza uzajye ukora umuco gakondo urumva wahirira inka tuzorora uziririmbire uzivugire urumva wumva utuje rero kandi bajya bavuga byo ko wikundira udusore ariko abakobwa bose ndabahagaritse kuri wowe umva murabyumva bamwe bashenye ingo zabo ngo bari gushaka abasore bapfubura ndabiyamye dore mwifatiye mureba nigiye yabere vava yarapfuye mureba ntimwamusura none dore ninjye musuye ngo rero na none doctor yo ko mama aba pampe nawe bajya bamushinza ko yaba akunda udusore nawe bakagushinza ko ukunda abagore none biragenda gute oya ubu ngubu nyine nese uyu ibintu bibiri byihuje biba byihuje aba bandi bafatiyeho bose bahita bagenda reba ukuntu ari kukureba akana ko mujisha ari reba hantu maka bezosi reba hantu maka bezosi yego yego wenda ntabwo ibiceri byanjye nzagushyura mwana ni byinshi ntakuntu ngira mikoro araguhisha mikoro kweri nzagushyura ni byinshi ntabwo nabishyura nta kintu hari umubiri uba ufite isukari hari n'uba ufite umuntu geza mikoro hejuru tumwumve geza hano umwana ibiceri azagushyuramo ni byinshi nta mafaro ufite emera kuyobora rero niyemere nawe umuyobore atari kuri kamera mama wapanga uratinya nde urumva ko abashaka kukwihisha abantu abagore baza twabakatiye ku biceri byanjye none ntushaka kuyakoremo hano yitwarire yamushyaka wumva se ayo umufuka wumva se mwana kamuye ku munwa kamuye ku munwa oya kamuye ko yarangije na telefone nayishyize none usore n'ubundi kari uwawe ko nawe wabyemera ntakaguhe twabakatiye none wakwemera ubura narebe kuntu wowe wamweretse ko umukunda kandi n'amafaranga uzajya uyamuha noneho nawe ntarebe hanaguha akabizi ngiye ngomba kumuha mutari kureba mwana ngomba kumuha mutari kureba we kakaguhaye tureba kanda akanda amafaranga arahari
amafaranga arahari kuramo yewe amafaranga arahari aya ni nyashi aya ni amafaranga biri kumwe urumva kintu aguruka namwereke nyashi atazanagira ngo ndukica aguruka ariko namwereke umva uramba kabaze cyanako ndakagwa tari kuri kamera we kuki akagwere kuri kamera niko bibeze Bose babireye mutungire mikoro ego dore buriya niko wajya gukiba dore imboko wamukoraga gukurya ngo rikanga mu izina rya Yesu ndi sugi kaba kucyuri sugi ro mu mugi ngo wapi ngo nuwe nyamashake urumva byose yego ntago yigeze yemera ko ari umunyakigali wagira gukurya nyine gukurya mu izina rya Yesu Toka satani kandi bundi bere ni ryo mwana nase urumva ni ryo mwana nase urumva iyo mwana ataraza papa bari iryo yego noneho nabanaga bamukora mwese ngo shava vanga iyo nyine dore imbago zikare yamaze kuryanga ajyango yaraza ko azapfatangira kwikura mu mazina n'amabara yi mwizira rya Yesu basimu bashye nkankora ku kunkora kwibere ndamwese se kuki wanga kuba gukora kwibere uri isugi uri umwana imyaka 18 ni wayirengeje nguye oya ndi isugi ngabwe uri kuki uri isugi kandi uwo mu mugi ngo nako ndo mu mugi ndo wa nyamashake amaya avugana ngo kumana nyamashake yawe rero none nawe yego uri wa nyamashake uri isugi uri ni gute umva genda cyari imanzi imana buretse ni gute Mama aba pampe atwereka akagukunda akagusoma nabwo utabishaka waburanye waburanye nawe akageze ko ngena mukunda none ka bitweretse akagukunda yego ibyo ari ko yasi nyishyura ukoze hanze mwishyura mwishyura kanda ka kuki wabikore kuri kamera okay done nkande ka bo bikore nayikuye nayikuye Nashira aho nakiraho turangije ikiganiro turangije turangije ikiganiro mama uhava kiguha turangije ikiganiro turaza tubikora kubera iki kubera iki oya ibintu byo byihuse yihuse byari bihumye muzabana mu mwijima gusa ngo muzagendana yihuse byara ibihumye nubundi tuzabana mu mategeko kana amategeko abarimo kamera Ntabwo nzabana nawe tudasezeranye walahi isezerano mbere ya kamera bazaba batureba wa kintu nyine tuvuye mu isezerano tuzaba tubyemerewe ubu ntabwo turabyemerewe tuzaba turi kuri komeza ubu ntabwo turabyemerewe ni ukubera iki wowe ukamuhaye wakaba atabishaka yabura ntabwo biramucukumira ubwo ni ukuvuga ngo wowe waba uri kumwihataho Nago ndacugumira. Yego. Nimwe atase namweretse ibyemba babiri. Dr. Sama Frangu Shaka. Ikindi se ni igiki? Sama Frangu Shaka. Ikindi se ni igiki? Mama aba pampe saya afite. Uvuze ko ni amafurfit. Yego. Reka bayafite rero tuyagushoreho. Ariko nawe amavandu tukurya amaturu kubera amafa. Yego. Ariko nawe wemera ibyo ashaka. Wapi we? Umuntu aragushoramo amafaranga ye. Ye oya mbwira. Umuntu aragushoramo amafaranga ye. Nurangiza. Umva. Nyakuremo. Yakuremo. Urahita ubikora. Yazana. Leta franga. Urandi kuyakura urebe neza. Urebe neza. Ngutiya. Yego. Oya yako. Yabaye ngutiya by da. Yako. Aha. Namamiya. Genda ego. Ah. Wayabo. Ego. Gaya. Aha. Bazi azana. Ero ni yemere. Na. Bazi azana. Ikirayine ndoringara barika. Na donanga mashasha. Eh, namwe mashasha. Na amadorari nyine. Ikirayine. Ero ni yegere hit. Na kwegere. Enda. Na kwegere. Ese kuri kushaka amafaranga utarayakorera. Yakorere. Wewe azane. Zanya ati yakorera gake gake. Uzabona gute ubuntu ufite bwa. Oya yakorere. Yakorere. Oya yakorere. Nyine se amafaranga uri gushaka. Yego. Mama papa umukunda bimeze. Mhm. Umukunda bimeze. Umva. Banze vuga komeze. Yego. Dore ukunda bimeze. Nabanyakizare. Amafaranga yaguze umwana w'Imana. None se ubwo bayizi. Yarambikaho yarebye umwana w'Imana. Yarambikaho. Bundi shitani. Nerengaye. Kuvuga ngo yaguze umwana w'Imana ngiye ndi kukugura ni shitani. Umva. Bawita mama papa. Oya we vuga gutyo. None uyu uri kuvuga. Oya.
uyu uri kukubye umvase yego uyu uri kukugura we ni shitani eh yaguze umwana w'Imana none we ni shitani dukuvuga go ubusore Yesu ze kugurwara uri mwo ipo umwana wa Yesu uri mu poro uri kugu ni shitani uje kukugu umwana wa Yesu akacese Yego mufa oya ariko nibyo nje kukugura mu rwego rwa kukuba mana we agiye kumbambisha walaye uhava gusomye agiye kumbambisha we uhava gusomye umva saki nyine yego doctor nawe ugireka kweli ubukoko babarira we Umva faranga yawe ntayabone. Fata amafaranga ni igende. Umva zabikora ubuta. Zabikora ubuta mama pampe. Nyabika. Manzi yabika. Niki kiri gutuma udasoma mama wa pampe? Tuzabikora ubuta. Niki uziko? Bizu ariyo yagize ariyo yicishije Yesu. Yesu yadapfu ngubu ubuki ubari wowe. Bamwe. Erekore amujyama yapfuye kubera impamvu. Kubera njewe. Yego nyine oya reka nkubaza niki uri kiri gutuma yapfuye kubera mwebwe kubera ibyaha byacu urumva kubera ibyaha byanyu yatapfa n'ubu nago tuba tukiri kumwe yamaze no kuvuka nyina abonye ari kurira byabire tuba tuvuga ngo abagore nawe bemerewe muri bibiliya uretse Kagame watugiri mu akaduha ijambo urumva kavuga ati umugore abantu ari wose nibamwubahe ubundi umugore nta hantu yanditse muri bibiliya umugore nta hantu asengwa basenga imana yo mu ijuru n'abagabo bakaba wenda bakabavuga mu kenshi ba Mose ba Petero ba Mateyo ba Yohani ariko nta hantu umugore avugwa reka da niyo batuvuze bavuga ngo twabyawe nabi ngo twarabyaye ngo twakoze Magdalena zarimo bavuga ko ari hantu wigeze umwumva Maria Magdalena undi yarya ninde nayo andaya yitwa ninde nyine ndangamirwa urumva rese umugore ngo byaranga umugore ngo muri bibera nturimo ngo umugore na Yesu yabwiye nyina ati ngo yaramuririye burya niba abasilamu iyo bagize ibyago nta mugore ujyayo bajya bagira amarira ameze nka rubini ngo umugore ngo Yesu ngo yabwiye nyina ati rero mukecuru wakwiririye na bene wanyu ujya urandirira nabaye iki kuva ubwo rero wa mujama we ntabwo ngiye ndi kukugura sinkubambye ariko isose nzagufata ariko natujijishe ni ukuvuga ngo sibyo mama papa ibintu ni bibiri fata amafara yawe nayabika icya mbere ko wayanze ariko urabona hano mama papa abika uri gushaka amafara kandi ntago uzi kuyakorera ariko ushaka amafara kandi ntago uzi kuyakorera ikindi ni ukuvuga ngo ibintu ni bibiri bikurikira uri kwanga gusoma mama papa pampe yagusomye kandi ukavuga ko wabyinjiye yego kandi ukavuga ko bakurokame ubwo ukara ariko uzankomereza wewe yego kandi ukavuga ko udashaka kumusoma ngo mbwira impamvu utamusoma ni iyihe urabona sebetse nagusobanuriye iyihe twebwe dukorera inyuma ya kamera nabo dukorera we kabikoze kuri kamera nuko uvuga ngo nta mwana ufite urabyara ntubemere cyane niba ukorera mu gihuru ntukorera abantu bakubona urababyara ntabwo bemera wa kintu ugomba nakumvisha wakubwira ukuntu umwana mushaka uramushaka kandi ukorera inyuma sirabona bitemewe none se reka nkubaze sibyo ngiye kukubaza ikibazo kimwe unagisubize ego uri kumva kuki we yagusomye kuri kamera kuki wowe utamusomera kuri kamera ahubwo mama wa pampe mama umuntu wanze kugusomera kuri kamera turaba umuntu wanze kugusomera kuri kamera yagusohokana oya umvase ngiye kukubaza umvase ariko doctor oza ye
umuntu naye ndi kuba umuntu wanze kugusoma wowe wabimukoreye buretse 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 yagusokana yagusokana ko yavuze ko nta mafaranga afite oya turayaguzaguza reka ashiremo ariko ahubwo